Hareruya, mwaramutse. Shima Imana, shima Yesu, hareruya. Tamba, zinduka utambira Imana, hareruya. Narayibonye mu bikomeye, ntawuhwanye nayo iyo Mana yanjye. Narakubonye Mana, waduhaye Yesu. Narayibonye mu bikomeye, ntawuhwanye nayo iyo Mana yanjye. Narakubonye Mana, narakubonye Jehova. Narayibonye Imana mu bikomeye, ntawuhwanye nayo iyo Mwami yanjye. Mwami ushimwe. Narayibonye yo mu bikomeye, ntawuhwanye nayo iyo Mana yanjye. Shimwa Mana, shimwa. Iyo narayibonye Imana mu bikomeye, ntawuhwanye nayo iyo Mana yanjye. Narakubonye Mana, narakubonye mu gitondo, narakubonye ku manywa, narakubonye Yesu, narakubonye Gitare, narakubonye Mwami w'amahoro, narakubonye byiringiro byanjye, narakubonye Mutangabugingo, narakubonye Mesiya mwiza, narakubonye cyubahiro, narakubonye Mana ishobora byose, narakubonye Yesu, narakubonye Imana nziza, Imana yo kwizerwa, Imana yo kwiringirwa, narakubonye. Shimwa, izina ryawe ni iryera, haleluya. Abantu baratangara, itabaye, abantu baratangara, itabaye, abantu baratangara. Itabaye, abantu baratangara, itabaye, abantu barabazanya, itabaye, abantu barabazanya. Haleluya. Yo itabaye, abantu baratangara, itabaye Imana, abantu baratangara. Itabaye, abantu baratangara, itabaye, abantu barabazanya. Yarantabaye uyu mwaka, itabaye, abantu baratangara, itabaye, abantu baratangara, barabazanya. Itabaye, abantu baratangara, itabaye, abantu barabazanya. Yego rata Yesu, itabaye, abantu barabazanya, itabaye yo, abantu baratangara, itabaye, abantu barabazanya. Shimwa Yesu, shimwa Gitare, haleluya. Shimwa Yesu Kristo, shimwa cyubahiro. Turagushimiye imirimo yawe, turagushimiye ibyo ukora ni byiza, turagushimiye umugambi wawe ni mwiza iki gitondo, turagushimiye gukora kwawe, turagushimiye amahoro yawe, turagushimiye imbabazi utugirira ku manywa na nijoro. Icyubahiro kibi cyawe none n'iteka ryose, amena, amena. Dushimiye Imana iduhaye umunsi mwiza, dushimiye Imana iduhaye kubaho, dushimiye Yesu uvuga ngo tubeho tukongera tukabaho, umucyo tukawubona, ijoro rikabisikana n'umucyo, tukongera tukabona umunsi. Ni ubuntu bw'Imana, ni ubuntu bukomeye. Ijoro ryose abantu basinziriye, Yesu akaturinda. Uyu mwanya tukaba tubyutse amahoro. Uko biri kose, tugihumeka tuba turi abakandida ku masezerano. Nta kiruta kuba umuntu agihumeka. Ni ibintu byiza, ni ibintu by'igiciro cyinshi. Ujye wibuka ubishimira Imana. Niyo mpamvu turirimbira Imana, tuvuga tuti: "Imana, wumva amajwi yacu, wa mwuka waduhaye, turabigushimiye. Ushimwe kubw'iminsi utwongereye yo kubaho." Amen. Kadusome muri Yesaya 33, umurongo wa 2 kugera ku wa 3. Yesaya 33, umurongo wa 2 kugera ku wa 3, aravuga ngo: "Uwiteka, utubabarire, ni wowe twategereje. Ujye utubera amaboko uko bukeye, kandi utubere agakiza mu bihe tuboneramo amakuba. Amoko yirukanywe n'induru n'imidugararo, kandi urahagurutse, amahanga aratatana." Amen, amen. Uwiteka, utubabarire. Reka tubwire Imana ngo: "Mana, tubabarire, tugirire impuhwe, tugirire ibambe, tubabarire ibyaha byacu, tubabarire mu buzima bwacu, tugirire impuhwe Mwami, utwumve, tugirire impuhwe." Ngo ni wowe twategereje. Haleluya. Bibiliya avuga ngo: "Hahirwa abategereza Uwiteka." Imana niyo dutegerejeho umutabazi, Imana niyo dutegerejeho umukiza, Uwiteka niyo dutegereje. Yesu niwe turindira, kuko ari we wenyine munyamaboko urwana akanesha. Ngo ujye utubera amaboko uko bukeye, kandi utubera agakiza mu bihe tuboneramo amakuba. Haleluya, haleluya. Umunsi ku munsi Imana itubera amaboko, umunsi ku munsi Yesu atubera amaboko, umunsi ku munsi Umwuka Wera atubera amaboko. Aho turi buce hose uyu munsi, Uwiteka atubera amaboko. Aho turi bunyure, mu byo turi bukore, mu byo turi buvuge, mu izina rya Yesu, Uwiteka atubera amaboko. Uwiteka ajya agira gutya akitamurura ari intwara, ajya agira gutya agahaguruka agakora kandi bikamenyekana. Tubere amaboko. Amaboko yacu tuyahuje n'ikiganza n'amaboko ya Yesu kugira ngo dukore ibyo gukiranuka, dukore iby'Imana ishaka. Ibiganza byacu bihure n'ikiganza cya Yesu kugira ngo tubashe gukora ibyiza, dukore ibiri mu mugambi w'Imana, tujye ahari umugambi w'Imana, duhure n'icyo Imana ishaka, icyo yaturemeye aba ari byo dukora gusa. Ibindi bitava ku Mana, ibindi byo kudutwara igihe no kudutesha umwanya, ibyo biveho mu izina rya Yesu Kirisito. Haleluya. Gatatu bavuze ngo: "Amoko yirukanywe n'induru z'imidugararo, kandi urahagurutse, amahanga aratatana." Uko ni ukuri. Hari ibintu Uwiteka ajya akora agatatanya abanyamahanga, abanyabyaha baduhagurukira, agatatanya amahanga yari atwibasiye, agatatanya abagome, agatatanya ibyari biri kutwirukankana. Reka dushimire Imana we yo ihaguruka amoko agatatana, ibyari bitwirundanijeho bigatatana, ibyari bitwiyoberanijeho bigatatana, ibyari bitwihishemo bigatatana, ibyari biturwanije bigatatana, ibyari bitwirukankanye bigatatana, abanyabyaha baturwanyaga nabo bagatatana mu izina rya Yesu Kirisito. Yesu ushimwe. Turamushimira ko atatanya imigambi y'ababi, turamushimira ko abitataniriza mu nzira zirindwi, niko Bibiliya ivuga, ubutazahura kugeza Yesu agarutse. Au nom de Jésus. Ye bose aratatanya. Ari ingabo zishyize hamwe kuturwanya, arazitatanya. Uyu munsi azitatanya. Ari abisize hamwe, uyu munsi abatatanya. Ari abanyabyaha bagambiriye ibibi kuri twe, uyu munsi abatatanya. Muri izi mpera z'umwaka agira ibyo atatanije mu buzima bwacu. Yesu, turagushimiye. Iki gitondo ni wubahwe, iki gitondo ni wamamare. Iki gitondo turagushimiye imbabazi utugiriye, turagushimiye wowe utubereye amaboko uyu munsi uduhaye, turagushimiye wowe utubereye agakiza, turagushimiye wowe udukingira mu makuba no mu byago, turagushimiye Mwami. Hari amoko, hari induru yawe uvugije amoko aratatana, hari ibyo ukoze amoko aratatana, amoko mabe byari bidushikamiye. Yesu ushimwe. Hari ibyo ukoze amahanga aratatana mu izina rya Yesu Kirisito, kubw'ububasha bwawe Uwiteka. Icyo nzi cyo nuko ari wowe ukwiye kogezwa, Uwiteka ni wowe ukwiye gushyirwa hejuru. Imirimo yawe udukoreye uyu munsi itume wogezwa, ibitangaza byawe bikoze bitume wogezwa. Ubu dutatanije amahanga yari yaradufashe mbere, bitume wogezwa. Ubu dutatanije amaboko y'abagome, ubu bitume wogezwa. Tugushime, turebe imirimo yawe wadukoreye mu buzima bwacu uyu mwaka wose, uku kwezi. Hari ibintu uri gukora Mwami, hari ibituzuye amashimwe. Kuba turiho nabwo ni ishimwe rikomeye cyane. Bitume tugushima, twuzura indirimbo n'ibihimbano by'umwuka, tugushime, tuguhimbaze, kuko ari byo watatanije, uko wowe gusa ukoze. Ugakora bikamenyekana. Urakoze Mwami, tugushyize hejuru. Witeka, ni wowe Mana. Uyu munsi uganze, uyu munsi ntaba ari twe, ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro. Haleluya, haleluya, amen. Umunsi mwiza. Mwari kumwe na Mama Ebenezer kuri mikoro. Ntibibagirwe gukora subscribe na share. Shalom.